ibihe birabisikana umunsi ku munsi isirihuta cyane ku muvuduko hejuru muri iki gihe abantu bihugiyeho Yesu aracyakora Matayo ibicumunani umurongo wa gatatu arambura ukuboko amukoraho ati ndabishaka kira mu kiganiro isaha y'amahitamo umukozi w'Imana evangeliste Xavier Rutabagisha akugezaho ijambo ry'Imana Imana iba yamushyize ku mutima Isaha y'amahitamo ni isaha yo guhembuka ibihe byiza byo gusubizwamo imbaraga inzira itujyana muri rwa rurembo rwera Siyoni ntugacike ikiganiro isaha y'amahitamo ugezwa n'umukozi w'Imana evangeliste Xavier Rutabagisha ni buri wa kane isaha tatu z'igitondo kuri Radio Umucyo 102.8 FM Yesu ashimwe ndabasuhuje mbifurije amahoro va kumana nitwa Evangeliste Xavier Rutabagisha Imana ibahe umugisha kubwo kubana natwe uyu ni umwanya w'ikiganiro isaha y'amahitamo kandi twishimira kubana namwe turabizi ko mudukunda mubitubwira kenshi muradusengera mubana natwe aho dukoresha imbuga nkoranyambaga zacu zose nkoresha izina rimwe Evangeliste Xavier Rutabagisha Enava ukandika Xavier banje X hose niko nitwa nitwa izina rimwe Imana ibahe umugisha rero ndabizi ko muzi igikorwa dufite iki giterane ku itariki 13 z'ukwezi kwa karindwi tuzatangira saa 3 za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba kakira kuri Solence nimwe twagiteguriye abantu bakurikira ibiganiro byacu dutambutsa kuri Siwo TV ndetse na hano kuri radio Umucyo Imana ibahe umugisha rero turabizi ko mudukunda muri benshi muzabitugaragarize muzaze tubabone dusangire ijambo ry'Imana turirimbe mutange ubuhamya hari abantu benshi bagiye bungukira muri ibiganiro dutanga kandi bazashima bazagira ikintu bakora bazabitwandikira imbere kugira ngo batazabidusaba twaramaze kugira liste ndende Imana ibahe umugisha rero turi mu kwezi kwiza twise ngo ni ukwezi ko kwakira kwakira iki kwakira umugisha umugisha uvuye ku Mana umugisha ndetse uvuye ku bantu kuko Imana igikorera mu bantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi ndabasabira rero cyane kugira ngo Imana ibibuke kandi bakoreho muri byose Yesu abakomereza amaboko iminsi yose hanyuma twize inyigisho ivuga ngo imisozi 12 kurwaho no kwizera uyu munsi turaza kuvuga ku musozi wa 10 wa 11 n'uwa 12 dusoza inyigisho yacu turavuga ku musozi w'icyangiro ndetse umusozi w'intambara ubwo ni intambara zo mu mwuka intambara ziriho zibiriho murebesha amaso ndetse tuvuge no ku musozi w'ubukene ibyo byose twabonye ko kwizera gushaka gukuraho imisozi yose ariko twahisemo imisozi 12 ikunda kugora abantu cyane umwuka w'Imana yaduhaye uyu munsi rero wizere kandi uwiteka abe mu ruhande rwawe cyane ndagira ngo tudatinze twihute dusenge hanyuma dusome ijambo ry'Imana tuganire Imana turagushimiye kuduhaye umugisha kugira ngo twongere tugukorere reka mpinde uko umugende ugeze amazi mu mitima isaraye ndasabira cyane aba bakobwa n'abahungu abagore n'abagabo baguwe nabi bafate bahindure bakomeze turagushimira kandi kubwo imitima yose umaze gukiza kubwo uyu mwanya reka imbaraga zawe zigendere umuntu wese abantu bakire babone Imana babohoke bagubwe neza baseke biyumvemo ubuzima reka icyubahiro no gushyirwa hejuru gupfukamirwa no gutambirwa bibi byawe umugisha wacu mu izina rya Yesu amen uyu munsi turaza kwiga inyigisho ifite umutwe uvuga ngo kwizera kuvuguruza ibiriho ibiriho ubwo ni bya bindi biba byiteguye kuguhangara biguhiga bikurwanya ndagusabira cyane kugira ngo kuboko kw'Imana kubane nawe kandi kugufatishe icyumaze imiso saba kandi ubiteka kwiyereke cyane muri byose turaza gusoma amagambo dusanga mu gitabo cya kabiri cy'abami hari inkuru muzi ibice bine umurongo wa mbere biravuga ngo bukeye umugore umwe w'umugore w'abahanuzi asanga Elisa aramutakambira ati umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye kandi uziko uwo mugaragu wawe yubahaga Uwiteka none umwishyuza araje arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbatazi Elisa aramubaza ati none se nkugire nte mbwira niba hari icyo ufite imuhira nawe ati umuja wawe ntacyo mfite imuhira keretse agaherezo kutuvuta aramubwira ati genda utire ibintu birimo ubusa ubaturanyi bawe bose ariko ntutire bike
nimwakire neza ijambo ry'Imana. Nshatse narangiza kanungireho nk'indi mirongo. Biravuze ngo maze winjirane mu nzu n'abana bawe, ukinge utwo tuvu tudusuke muri ibyo bintu byose, ikintu cyose uko cyuzuye ukibike, nukamusigaho yinjirana n'abana be mu nzu, arakinga bamuzanira ibyo bintu asukamo. Nuko ibyo bintu bimaze kuzura, abwira umuhungu ati ongera unzanire ikindi kintu. Nawe aramusubiza ati nta kindi gisigaye. Uwo mwanya amavuta arorera kuza. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero nsoza inyigisho ndagira ngo mbabwire ko kwizera ni imbaraga y'Imana, kandi n'ubushobozi isi itagira. Bigusaba kubanza kureba ibiri hirya y'ibigaragara, ukareba ibitagaragara. Kwizera ni imbaraga ziba imbere y'Imana. Kwizera n'ubushobozi abantu bo mu isi batagira, kuko abantu bo mu isi batungwa n'ibiriho. Siyanse ntiyizera ntiyizera ukwizera cyangwa se ntiyemera kwizera. Hari ibintu siyanse itajya yemera na gatoya, ariko kwizera guhamya ko bibaho. Reka mbabwire ikintu kidasanzwe. Nubona umuntu ufite kwizera, akaba afite kwizera kuzima kumwe gukomeye kudacogora, uwo muntu uzamugira inshuti ntuzamurekure. Bibaye byiza mbere y'uko urambagiza umukobwa, mbere y'uko ubana n'umugabo, wabanza ukamenya niba afite kwizera. Umuntu ufite kwizera niwe muntu ubasha gukorana isezerano n'Imana, akavuga ngo simfite ibifatika ariko kwizera kuzajya kundemera ibifatika. Buriya kwizera kuba mu isi bitaboneka, ariko niko kugenga ibiboneka. Ntushobora kwakira Yesu umwami n'umukiza ngo ukizwe byuzuye bidasabye kubanza kwizera. Twavuze kwizera, turagusobanura. Kwizera Bibiliya ivuga ngo ni ukumenya rwose. Iyo haje ijambo ivuga ngo rwose, kumenya ntabwo ari bya bindi umuntu avuga ngo nize nagize gutya, no, ni ukumenya ko kwiyumvisha kuvuga ngo ese burya niko bigenda. Ni ukumenya ngo ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Kristo nitwamubonye twaramwizeye gusa hashize imyaka irenga 2000, aje mu isi dusoma Bibiliya turizera. Kwizera guhera mu mahitamo, wowe ubwawe uheraho ukavuga ngo ndizeye, bisemo kwizera. Nibyo bizantunga, nibyo bizanshira inzira, nibyo bizambeshaho, nibyo bizantunganya. Icyo gihe ubuzima bwawe ubuhaye umurongo ufatika. Iyo utakaje kwizera mu buryo bumwe cyangwa ubundi umeze nk'upfuye. Kuko kwizera niko nkingi ikomeye ikomeza ubuzima bw'umuntu. Umuntu ajya yicara akavuga ngo ndabyizeye, Imana izangirira neza. Abantu bakajya mugatarisa abandi Imana igira neza ko bafite naho bahera, wowe uzahera hehe? Kwizera ntago gusaba icyo uheraho. Kwizera gukeneye wowe mbere ya byose. Icya kabiri gukeneye wowe wizera Imana wizera utarabona, kabuzinga iba mu ijuru, kabuzinga iba hehe? Billy Graham baramubajije ati ko uruvuga ngo uzajya mu ijuru, ubundi ijuru riba hehe? Aravuga ati sinzi niba ari majyepfo cyangwa majyaruguru, iburasirazuba cyangwa iburengerazuba. Icyo nzi ni kimwe, aho umwami wanjye Yesu azaba nanjye niho nzaba. Uko rero niko kwizera ko kuvuga ngo sinzi niba Imana izanampa ibingibi ndi gusa, ariko icyo nzi izampa ibidasanzwe. Mwari muzi ko Imana itaguha ibyo wifuza, ahubwo iguha ibigukwiriye. Kuko Imana iza kudusubiza ikaduha ibyo twayisabye. Uyu munsi bamwe tuba turabatindi ho kubabarirwa. Hari ibintu Imana yagiye iduha kuko iturebera imbere ikame ibisa bitaraba. Ujye ubaho mu kwizera. Mu Baheburayo bavuga intwari zo kwizera, bagera ku kigero bavuga ngo Abeli ngo yatuye ituro ngo riba ryiza cyane, ryiza cyane ngo mu maso y'Imana. Kayini ituro rye ridashimwe. Abantu bavuga ngo Kayini ngo yatanze ibintu by'injonjore, ntabwo ari byo. Yatanze ibintu byiza ariko ntabwo yabitanganye kwizera. Buriya gukorera Imana udafite kwizera ntacyo bimaze. Bimwe bivuga ngo mfite ijwi ngo ndahogoza, ntacyo bimaze. Icya mbere Imana irabanza ikamenya ngo uyu muntu useriva abandi, we yiseriva kwizera, afite kwizera kudasanzwe. Imana ishimwe cyane.
kwizera niko kutumenyesha ko ibyo twiringiye tuzabihabwa kuko umuntu ashobora guhera mu byiringiro ariko ntabashe guhagarara mu kwizera ukavuga ngo nzashaka kuko urabizi neza nyine uri umukobwa uzashaka ariko ukaba utagira kwizera ukavuga tuzaza wese nzamwemera bajya bavuga ngo uyu mukobwa akiri muto ngaba yumva azashaka ministiri kandi aba ministiri hafi ya bose bari abagabo ariko waba yumva nyine ari umusore mwiza w'ibogari w'umuministre ufite iwabo bakize ufite imodoka eshanu ufite igipangu kinini kivano kikagira epfiriya mu mutwe we kuko ni umwana aratekereza by'ubwana bibiliya ivuga ngo nyiri umwana aratekereza nk'umwana ngo amaze gukura ntekereza nk'umuntu mukuru hanyuma yazakura amaze kurangiza nka secondaire ageze nk'imyaka nka 23 agatangira kubona ko umugabo batamugura akavuga ati nzashaka gusa akakuraho uministre akavuga ati nzashaka umugabo uzimana mu izina rya Yesu kaje nabisengera akabwira imana ngo mu izina rya Yesu cyo giye bagifite abantu bamwiruka inyuma ariko akajya abona si bashaka ahubwo akabona bashaka nta nubwo bashaka kumureba yamara kugira nka 26 akavuga ati karabaye rero sasa noneho apfa kuba ari umugabo apfa kuba ari umugabo umugabo nyine w'umunyarwanda cyangwa se w'umunyamahanga rimwe na rimwe ntanamubona akabona ba basore nyine badashaka gushaka babasongare bakaza bamubwira ko baryamana n'ibyo kandi ibyo ni bibi cyane ku mukobwa w'imyaka 26 abakobwa bajye bitonda kuko buriya uko umwaka uciyeho ntabwo usubiraho buri mwaka wose kuva umwana w'umukobwa avutse kugeza apfuye ufite igisobanuro buri mwaka wose ufite ikidasanzwe ni nayo mpamvu umusore adakwiye kujya akinisha amarangamutima y'umukobwa kuko amarangamutima umukobwa afite muri uyu mwaka si yazagira utaha buri mwaka wose w'umukobwa ufite igisobanuro bitandukanye n'abahungu abahungu bo n'abantu babaho ubuzima nyine buraho ngaho igitangaza rero kidasanzwe iyo umukobwa agize imyaka 30 nibwo atangira kubona ko bya bintu bidasanzwe agatangira kuba amasengesho akakwepa ubukwe kajya kure 32 kagera akavuga ati kambayeho ndapfuye ubwo iwabo nta ubukimuvugisha bambwira ati jya kwivuza dore abapfumu rega si abapfumu tibira ni umuti rega unavuye wakwihana kandi uvuga uti se ndaruhira iki ko nize se ko nasenze se kaguma muri ibyo ngibyo ugakura ukagira nk'imyaka nka 35 aho usengera bakajya bakwita icyacumi cy'itorero bavuga bati barasenga atera umwaku bikabayobera kugeza ku kigero nawe ubwa usigara uvuga uti se Imana iranzi Imana ije ariko iyo ufite kwizera ubu bizi neza mu mutima ukavuga ati bitinda bitebuke yavuganye nanjye niyo kwizera kandi Imana ikizere cyayo cyaze kwizera kwa ntago biraza amasinde ipfa kuba yabivuze gusa uko kwizera kurakugerageza na rya jambo Imana yavuganye nawe rikakugerageza ugakomeza utegereje ariko burya Imana ni inyangamugayo Imana ni inyangamugayo. Imana ni inyangamugayo. Ibizakugirira neza uko byagenda kose. Rero twasomye amagambo y'umugore w'umpfakazi umugabo witwaga Obadiya byari mu bihe by'umwami bitaga Habu yakoze icyaha gikomeye cyane ntiyakurikiza iby'Imana yabuzaga kuko byari bizira cyane. Yuko umwisirayeli wese kuva ku mwami kugeza ku muntu wo hasi ashaka umugore w'umunyamahanga. Uyu rero ntiyashatse umunyamahanga gusa yashatse umugore bitaga Yezebeli mubi cyane ngazazanye abahanuzi 850 bakoreraga imana ebyiri y'ikigabo n'ikigore bitaga Ashera ndetse na Bayali reka mbabwire ikintu kidasanzwe uyu mugore yari umuntu udasanzwe kuko yari umugore ugira ishyaka ariko ishyaka ritari ryiza yari umuntu ufite umutima w'ububyutse ariko bwo gukora ibintu bibi yari umuntu wazonze igihugu cyose umuntu ufite umutima wo gutuma Imana iva mu Bisirayeli wo gukundisha abantu ibizira wo gutuma abantu bava ku Mana akora ibyaha bikomeye cyane akora ibintu biteye isoni bafata igicaniro cy'Imana baracyubika batangira gusenga Ashera bakavanga Ashera ni uduhi mvura ni ugira gute bakibera gutyo basenga ibigirwamana basenga imana z'amahanga bibagirwa uwiteka bibagirwa rehimu Imana itera igihugu umugongo
nibwo haje umugabo bitaga Eliya. Eliya byasobanuraga ibintu bibiri. Elija byasobanuraga ngo Uwiteka niwe Mana. Eli ni Imana, ja Uwiteka. Uwiteka niwe Mana. Byari bitangaje cyane muri icyo gihe. Aravuga ati ngiye gusenga menye impamvu. Bibiliya ivuga ngo Eliya yabereye amagare n'amafarashi ngo Isiraheli si ubundi buryo. Niwe wakontoreraga akamenya impamvu imvura itagwa, akamenya impamvu Imana itabishimiye, akamenya impamvu agakurikira. Bene abo bantu babaho bafite umutima wagutse kwirwamo igihugu cyose. Bene abo bakunda abantu batagendeye ku bwoko, batagendeye ku byubaha, batagendeye, baba bashaka kunezeza Imana. Bibiliya ivuga ngo iki? Uyu mugabo yaraje aravuga ati imvura izongera kugwashiza imyaka itatu n'igice, kuko icyatumye ahagarika imvura bavugaga ko ariyo Ashera ari utanga imvura. Arategeka aravuga ati okay, noneho ntizongera kugwa, bayari wanjye azabaha imvura. Arahunga, Imana iramuhungisha, imujyana ku kagezi. Ageze arakanywa karashira, aragenda ajya kumupfakazi, amarayo ya myaka yose aragaruka. Muri icyo gihe uwitwa Ahabu yaravuze ngo byatewe n'iki? Ngo Neriya witi Shubi niwe ti. Icyo mugiye kunkorera ni kimwe gusa, mugende mufate umuntu wese uvuga Imana, ugisenga Imana, mumwice. Aho bisha abahanuzi benshi batabarika. Uwitwa Obadiya yakoraga ibwami ngo yari umukozi w'Imana yubaga Imana, niko biriya yavuze. Afata bamwe arabahisha, ahita yiyangaje no kujya bagaburira. Tukurumva wo yahishaga mushanyaga n'abana be n'abuzukuru n'ibiki, akajya bagaburira, akoresha ubutunzi bwe burashira, ajya no kuguza afata amadeni akajya bagaburira. Babaho muri ubwo buzima bihishe imyaka itatu. Rero yagiye gushira uyu mugabo yaratangiye gufata amadeni, ariko mu bigaragara ideni yarifashe ku muntu umwe w'umukire, akajya amuvuga ati mpa amafaranga akayamuha, ongera unyongere akayamuha. Bukeye bya bindi byose byamaze kuva izi nkuru murazizi, Imana yongeye kugira agaciro, byagenze gute? Eliya akiriho yakoreye Imana yagize gute? Nyuma wa mugabo arapfa, afata abashe kwishyura wa mwenda. Umwishyuza araza abwira umugore ati mada, umwenda wanjye uzawishyura iki? Arebye asanga ntacyo kwishyura gihari. Ashakisha mu bintu byose atunze, undi aramubwira ati ngo haye iminsi nzaza ntware abo bana. Icyatumye avuga ngo azatwara abana, yagira ngo abajyane ajye kubakoresha uburetwa, bazabeyo bakoreye amafaranga wanyu na cya giciro cya rya Denise yatwaye. Nicyo cyabaye rero. Aravuga ati abana ndabatwara. Umugore aricara aravuga ati koko nsuzuguranwa Imana, naramenye Imana. Amenya rero umukozi w'Imana Elisa. Sinzi igihe yamaze amushaka. Icyo nzi ni uko rimwe yamuguyeho. Aramubwira turabizi ko umugabo wanjye yubahaga Imana. None yarapfuye. None umwishyuza araje. Ashaka gutwara abana banjye. Aramubwira ngo none mbigenze. Elisa ntago yamugoye, yaramubaje ngo ufite iki muhira. Aramubwira ati ntacyo, tekere kuduherezo duke, agaherezo mfite karimo utuvuta. Genda utire ibintu kandi ntutire bikeye, ugende usuke wikingirane n'abana bawe. Nibyo yakoze, aragenda arasuka. Ibi ni bya bihe byo gusenga. Usuka wowe n'icyo ufite mu mutima, n'icyo kintu cy'agaciro ufite. Ntabwo ari ikintu cyose Imana ikoreramo. No, hari ibintu by'agaciro Imana ikorera mu mavuta. Mavuta asobanura umwuka wera. Nushaka uzaba ufite utuvuta dukeye, utwuzaduhereho wizere, tuzazana umugisha mwinshi cyane. Ndagira ngo mbabwire ngo uyu mugore yakoze ikintu cy'itandukaniro kidasanzwe. Ngo yaragiye arifungirana. Ari wowe wahita uvuga tuse ibyo birashoboka, byabaye he, n'abandi barabikora bikanga. Ntabwo kwizera gushingira ku wundi muntu wese. Kwizera kugomba gukeneye wowe mbere ya byose. Ntabwo ari ngombwa ngo umugabo wawe nawe yize. No. Naho abana bavuga bati si Imana igihe wasengeye si ngombwa. Kwizera gukeneye wowe, ahubwo urahari. Uri ready, uriteguye. Ku mutima wawe usuka imbere y'Imana ariko wizeye, ukabuzi ko ntacyagutangira, ukabuzi ko ntacyakurekura, ukaba ibyo bintu urabyizeye mu buzima bwawe. Imana itugirira ubuntu bwinshi cyane. Reka mbabwire ikintu gitangaje. Iyo ufite kwizera, si ngombwa ngo abantu babe bakubonamo ibyo wizera, kuko ushobora kwizera ko Imana izaguha ubuzima ukarama, ariko abandi ntibabibone. Imana idufashe cyane, kandi Imana itugira ubuntu bwinshi cyane. Abantu bajya babaho mu buzima budafite kwizera, bagashaka kugira ngo batunge imigisha y'abantu bafite kwizera. Ntabwo bishoboka. Muzarebe mu ngo z'abantu, hari urugi ugeraho wasanga igipangu
kiriho irangi runaka uvuga ati ah uru rugo rw'umuserikare ugahita ubyibwira ariko hari n'izindi ngo utamenye abatuyemo imbere hari ibintu biba byiranga umuntu ufite kwizera iyo umugeze uramumenya mushobora kurebana ukagira isoni ukavuga ati uyu muntu ukareba nk'abakire kandi ari umukene mu buzima bwacu iyo ufite kwizera ubu uri umutunzi ubu uri umutunzi uyu mugore usibye ko ibintu byose byari byashize yagize umutima uyeza ko bari undi w'ikigali kuzavuga ati reka njye kwicuruza nzajye nishyurira ideni gake gake niko ari gusaba ariko siko byagenze yaravuze ati sindi bupfane Imana sindi bupfane kwizera simpfana icyo namenye simpfana uwo namenye ngasanga umuntu w'Imana avuga ati uyu niwe uri buyingezeho ndabizi ngaragenda agezeyo aramubwira ati umugabo wanjye yakoreraga Imana urabizi urabihakana ati simbihakana rero gira uko ngenze tigenda ufata utwo tuvuta ugenda usuke mu bintu aragenda yikiranjyana n'abantu naba bantu urumva ko bafite kwizera we bari bafite kwizera kuko iyo ubibwira umwana wawe w'ikigali bwa ariko mama ubanza abazimu biwabo bamaze kumufata ariko we yaravuze ati mwabana mwe nimuze dukore igikorwa cyo kwizera ngafata umwana we ujye unzanira ibintu akajya asukamo kikuzura agasuka mu kindi wowe unasutse muri mwawe tugira ubwo bavuga ati aba n'abazimu ba Elisa uko niko byagenze twagiye dusengera abantu umuntu ari ingumba amaze imyaka myinshi kuvuga ngo ndategetse muri iyo ndaneho umwana yazamara kubyara ngo ariko buriya ngo zirambaraga ngo savi yakoreshe ngo ni z'Imana kugaza ngo umuntu atangiye kubiganira n'abantu gutyo ibyo rero ni ukwibeshya gukomeye nigeze gusengera umudamu yarwaye kanseri umugabo yari umudokteri abizi arangije abonye ko arwaye amenya n'uburemere bwa kanseri yari arwaye we mu ibanga rikomeye aragenda gura isanduku atangira no gukoteza amafaranga yo kuzashyingura umugore muri ibyo bihe nibwo twamenyanye n'uwo mugore ntangira kujya musengera nkamubaza se wizera kuzakira akambwira ati sinzi niba mbyizera cyangwa ntabyizera ndi gusenga Imana irambwira ngo ntiwite ku kwizera k'uyu mugore wite ku kwizera kwawe ni kenshi abahanuzi bambwiye ati uriya muntu ukomeza usengera ngo azakira ntabwo azakira reka mbabwire ikintu gitangaje uwo mudamu nyuma y'igihe runaka yaje gukira ndabyibuka najya kumuherekeza gufata imiti Faisal hari cyumba yabagamo n'abandi barwayi bajya gufatiramo imiti ndabyibuka uko twasubiragayo twasangaga umurwayi umwe yarapfuye hazashira imiti twazasubirayo tugasanga undi murwayi yarapfuye ngira ngo yafataga nk'urushinge nka rimwe mu ibintu bamuteraga by'imiti by'ibiseru umukuntu twasangaga buri abarwayi baragiye bapfa azimuza ariko nkumva kwizera kwanjye ntago kugabanuka nkibaza kuki mfite kwizera k'uyu muntu azakira ariko nkibuka ko nabibwiwe n'Imana nta kintu twapfanaga n'uwo muntu nta nubwo nari muzi cyane ariko igitangaza kidasanzwe na nyina ubwo umubyara twaraganira arambwira ati ndabizi ufite ishyaka warasenze wagize gute umwana wanjye ntabwo azakira mu rutonde rw'abantu bapfuye bishwe na kanseri ndabwira nti ntabwo mfite ntabwo nta kintu mvugana nawe ubu tuvugana yarakize uwo mudamu ni umuntu utamenya ko yigeze no kurwara twajyaga tumujyana za kadeshi twagiye gusenga abasore banjye nabaga mfite nabaga mfite groupe nini cyane y'abantu bajyanaga gusenga bamufasha atabasha no kumanuka muzika ikadeshi bajya gusenga bamamanuka tugataha bamufashe yarabaye ukuntu nabi cyane iriya miti n'imibi aragenda ararwara ariko agakomeza afite kwizera nawe ubona ari umuntu wizera usenga igitangaza cyabaye no kugiye cyagije kugera arakira rero kuki ushaka ko Imana igukiza kandi udafite kwizera kwizera gusaba Imana Imana izakugirira neza uyu mudami cyatumye ubuzima buhinduka suko byagaragaraga ko bushobora guhinduka ahubwo nuko yahuye n'umuntu akavuga ati uyu nguyu ndamufata ndabizi kabonerwa mu mugisha Elisa aramukomeza amavuta make yavuyemo menshi turiye tuntu ubona dukeye mu kwizera bizaba byinshi Imana ishobora kukwishyurira umwenda w'imyaka myinshi kubwo kwizera kwawe wikwemera ko ibiriho biguhitana hagarara mu kwizera kwizera gushobora kugukiza kwizera kuzura umuntu wapfuye kwizera gufata Imana kwizera kukwinjiza mu irembo rirasukirwaho kwizera niko kugutera kuvuga amagambo watura ukumvura babariwe bihere mu mahitamo fata Imana uyikomeze wire kuri Imana ndakwinginze gundira wirekura urarekura ibiki kuko ubonye gusa ibimenyetso by'abantu bakubwira ngo n'abandi ngo niko byagenze kubera iki ubuzima bwawe si nk'ubw'abandi izera Imana fata Imana uyikomeze gundira
Bibiri yavuga mu itangiro 32:29 aramubwira ati nkukitwa Yakobo ukundi ahubwo uzitwa Isiraheli kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Icyatumye Yakobo akiranya marayika mu gikombe cya Yaboki yamaze kwambutsa ibintu byose, ndagira mbabwire ko kwizera ntago gufite imizi mu bandi bantu ngo bisabe ko abandi bantu, no, gira kwizera kwawe kugundire. Ntago biriva ngo intwari zo kwizera ngihite bavugira muri rusange. Kuki biriva ngo Sara kwizera niko kwatumye abyara ngo kwamubashije ngo kubyara nubwo yaramaze gucura? Bibiri kongera kavuga ngo Aburahamu yagize kwizera. Kuki tabafata ngo ibagire nk'impanga mu kwizera? Buri wese rafite kwizera kwe. Ugomba kugira kwizera kudashingiye ku wundi muntu. Kwizera kwawe Imana ntiyakuremye ufatanye naho mwaba muri impanga. Kwizera ni ukwawe. Fata Imana, komeza Imana, gundira Imana, gumana Imana mu izina rya Yesu. Niki gitupa gumana Imana? Ndabyibuka rimwe nigisha hano gitangira kwigisha hashize nk'amezi 8 nagiye gusengera mu bitare by'amashiga za Kamonyi. Abantu bagiye basenga barahaze, ndiyo umuntu umwe araza ansanga yaramfata w'umugabo ararira, yari umugabo umeze nk'umusaza, arambwira ati hati niba utabagije ni njyewe. Ati uzi ko wabwirije ukavuga kwa kundi babwira ngo mufate ngo aho urwaye? Ati ngene narabaye paralize ntabasha no kunyeganyega umutwe ari w'umuzima. Ati kandi ibyo bintu byambaho imyaka 14 yose. Uzi ko umuntu yagurutse agakira akaba muzima? Kandi nge mbasenga nicaye hano sinza aho muri sinzi ibyo mubamo, ariko we yaragurutse arakira ngo ati narakize. Numva ahubwo ndamutegera bose umuntu yarakize kuko yarameze gutyo. Haza abantu batunenye baravuga tuyu nguyu twari tuzi ko ibyo byarangiye nabi niko yaraze. Asigaye yuzuzwa birivuga ngo ngiye ngo nta bihe mfite ngo baze muhimbaze. Hari abandi Imana yagiriye neza buzuzwa batabanje guhimbaza. Imana iguhe kwizera gufatika kandi kuzuye kuzima. Ubana n'abantu batuka Imana uzagira kwizera. Yakobo yabanje kwambutsa abagore, haravuga ati reka nambutse abagore n'izi hene n'izi ntama, yambutse ibintu byose ngasigara mu kibaya. Kandi nta hantu hari handitse ko ari buze guhura n'Imana, gusa yabyiyumvagamo ngo burira bwije ngo yumva utuntu tugenda tuvunika, urumva hafi muri cyo gishango hari utuntu kuduseke kaci ngafashe, yumva afashe ahantu heza ahita akomeza, aravuga ati sinyire kuri nayumvishe n'Imana ngo barakira ndekure sinkurekure. Ijoro ryose kugeza ngaravuga ati ndekura ko we bwacaga ngo hacaga abantu umva bacuruzi benshi cyane, niyo nzira abantu bambukiraho ngo hari cyambu sinkurekura. Kuki umfata? Witwa nde? Ati nitwa Yakobo. Ntukitwa Yakobo, wiswe amazina abiri. Isira bisobanura ubwoko, Eli bigasobanura Imana. Iravuga ngo urubwoko bw'Imana. Kuva icyo gihe uyu munsi ari igihugu cyitwa Isiraheli. Nicyo gihugu cya mbere cyakoze ibitangaza mu isi kubwo umuntu wafashe Imana. Ushaka kuba igisekuruza kidasanzwe, ushaka kuba urubyaro rw'Imana, nta ntambwe ibaho ibikugeza usibye kwizera. Nutizera uzapfa ubusa nk'uko abandi bapfa bose kandi babapagane kubwo kutizera. Tuzi ko hari abantu batizeye kandi barabanye n'abantu bizera bagapfa bibacanze muri bo kagihazi. Uzi ko commentary biblique ivuga ko hariya mu bice 7 mu gitabo cya 2 cy'abami baba bembe babaga inyuma y'inkike, bamwe bagiye mu rugero rw'Abasiriya, yari yamaze kuba gihazi n'abahungu be 2 bageze ku rwego bahinduka babembe bitewe n'iki? Igihe Elisa yanze kwakira ibihembo bya Namani ngo gihaze aramukurikira arambwira ati yaje kubyemera bimbe, ngagarutse arambwira ati uvuye ati niviri yahantu umutima wanjye wajyanye nawe igihe wagendaga, aramubwira ati ibyo wakoze nabibonye uzaba umubembe mu buzima bwawe bwose, ngo niko byagenze nawe mukomokaho nabugingo n'ubu n'abantu bababembe. Abantu b'abakristo muri iyi minsi bose n'abanebwe, ntibazi gusenga, ntawe ushaka kwizera, ahubwo barashaka kurira ngo Imana ngirira neza ngo ubwo sengwe ngo Imana yavuganye nawe ntushaka kwizera, wowe ushaka igisubizo cy'amarira. Kandi buriya marira ajya atuma havuka isezerano ridakuze. Mwari muzi ko umugabo bita Eliya, umugabo bita Dawidi bamwimitse igihe kitageze kubera amarira ya Samweli. Samweli ngo yagarira haririra Sauli, kandi Imana mu bintu idakunda ntago ikunda amarira yabera. Iyo urizi utuma Imana ibura stability, umuntu akakomeje kurira kandi ntashaka ko abakiranutsi barira. Imana yamusanga ati wikomeza kurira, nabonye umuhungu, hari igihungu cyitwa Dawidi mu bahungu ba Yesayi, manuka wuzuze ihembe urimi ku mwami, muzasoma kirazira kikazirizwa, nta muntu urimi ku mwami undakiriho. Ariko byarabaye baragenda bamusuka amavuta ngo yisubirira mu ishyamba, umwuka w'Imana ngo amuzaho akajya yicidu ahura n'intambara nyinshi zikomeye. Bamususa amavuta ku myaka 16
yimye amaze kugira imyaka 30 hashize imyaka myinshi bamuhiga buri munsi azira iki amavuta amavuta agira intambara zikomeye umuzikaga twahuye nako tukizwa cyambyibuka tukiva muri katolika tubaye abarokore abantu bakabona ndaririmba muri sengero impano z'Imana ziziza uyu mwana w'umugaturika kandi se nezi no gusenga pe tabyibuka ngira mu barokore ntazi gusenga bagira mu mwanya wo kwatura nkavuga ngo bikira Maria mbabarire ndi kwatura ibintu nabizi ndi kuvanga abantu ibyo bati ibyo bintu uvuga ari ibiki wa mwana natangiye kubyigira mu ishuri ry'umubatizo ntangiye kwiga kuko sinari mbisobanukiwe ntangiye kujya mvanga baravuga ati uyu nguyu aracyari mupenda byote ariko bukeye mpinda kumupenda mu pantekote ibintu bitangira kugenda neza kuko mwitura niho twigira ibintu kandi ntabwo uzigera ukura udasoma ijambo ry'Imana utamenya uko abantu bizera babaho bati wowe umenya abatizera gusa ngo yarasambanye none yubatse igitaje ni akazi kawe niba ushaka inyungu z'abasambanye kakubayeho kwizera gukomoka mu mibabaro iyo uciye mu bihe bikomeye uravuga ngo naciye muri ibi sinapfa yabanye nanjye mu mibabaro ni nayo izangirira neza ukwiye kugira kwizera kwizera gukomoka mu bisubizo hari ibintu Imana ikora ukajya uvuga uti nshingiye ku byo yakoze ndizera ko izakora n'ibindi kwizera gukomoka mu buhamya umuntu ashaka gutanga ubumenyi akavuga ati burya narakize burya indwara irakira nanjye ndizeye kandi nawe Imana ikagukiza mu izina rya Yesu kwizera gukomoka mu gusenga iyo usenze hari ubushobozi biyumvamo hari ibirere bifunguka ugatangira kumva udakeneye kuba mu kigare cy'abantu menshi kugira ngo wumve ufite umutekano ntavuga ati gusenga biratungisha n'ubundi buzima kwizera gusuzugura Satani ndagira ngo mbabwire ngo icyangiro abantu bagira gihora kibahiga abantu bakakwanga nugira kwizera kuzazana imbuto kuri wowe buriya mwari muziko umutima niwe wizera murabizi mwese buriya umutima w'umuntu ubumeze nk'imbuto iyo mbuto uyiteye mu butaka bwiza ukayuhira uyuhije ijambo ry'Imana ugasenga ukaba imbere y'Imana ukagira kwizera kudasanzwe mwari muziko icyo giti cy'uwo mutima cyangwa se uwo mutima wawe uzagira amashami hakavamo imbaraga nyinshi cyane no kubuka kwawe hakobuka n'abantu benshi cyane badasanzwe kiriya cyangiro ugira nugira kwizera kuzaguhanaguraho icyangiro ukwiye kugira kwizera gukuremamo ibyiringiro bidasanzwe ukagira imbaraga ukagira ibintu urenga umusozi wa 12 intambara uhorana ushobora kuzibyazamo umusaruro wari uzi ko ibigeregezo ucamo nariya makubona ziriya ntambara Imana ifite ikintu izabimaza uzi ko ibi bintu uri gucamo bigoye muri iki gihe ari byo uzavuga mu minsi izaza uyu munsi ndi kuvuga ibyo nanyuzemo abona senge yabonege kandi bitoroshye ibyo ni ibintu mugomba gusobanukirwa kwizera ntibisaba kugira ngo abantu babe bakumva nigeze kujya gusengera abantu barafite umwana urwaye bagiye kujya kumuvuza hanze barabahaye transfer yo kujya kumuvuza hanze mu Bufaransa ngezeyo ngo mbasengere Imana izabane nabo numva ijwi rimwe ngo yifata uyice uwo mwana ndamukijije mu minsi itatu azaba yabaye muzima ndababwira Imana iramwe ngo nyice arakira ati umugabo arambwira ati nuyica ndagufungije mpita nyica umugabo arambwira ati yice akire nanjye sinashaka kugenda umugabo arambwira ati minsi itatu umwana adakize kakubayo mu minsi itatu gusa umwana yariraga yakumuriro yageraga umuriro ahantu hose aba yaka karakana gato k'imyaka nk'ibiri itatu karakira wa mugabo arambwira ati uziko yakize hari abantu bemera ruko babonye iziriya ntambara ucamo kuri yakwanga umuryango warakwanze bageze gutera gute hinyo abantu baguteje cyamuna ari Imana irakugura ubuzima ucamo ibyo bihe bikomeye so ntambara ko kaga ibyo bigeregezo Imana ifite uko izakugenza wikomeza ureba abantu ngo byaranze ngo nibankunda ukeneye ko babanza gukunda kugira ngo bigende bite ukeneye abagufana ukeneye abakwiruka inyuma ukeneye ko abakobwa bose bagukunda abasore bose bagukunda ubwo buzima ni nyabakibwa batesi babarukora ibiki gihe bakora ibyaha bagotomera ibyaha nk'abagotomera ibiki abasore n'abakobwa bahindutse ibipupe by'ubusambanyi n'abagore bafite abagabo badahazwa n'umwe bwirwa gukubita ubuko kuzavuga ngo umugore wafashwe ku ngufu Imana igutabara intambara zijya zikurwa no kwizera kuko wazisuzuguye gusa Satani yabonye wasuzuguye ibigeragezo yakunyujijemo ndagira mbabwire ya afaka ati n'Imana ikunyujijemo ibikomeye ikabona ifite kwizera irabigutambutsa hanyuma umusozi wa 12 uyu ngundi abasabira mwese kugira ngo uveho ni umusozi w'ubukene buragatsindwa n'Imana
ubukene ni ikintu kibi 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 cyane ubukene nicyo kintu kikwambika isura mbi abantu bakajya babona umeze nk'umusazi mukene agenda yivugisha mu nzira mukene abantu bose baramureba bakamusuzugura mukene wowe uramuzi umukene abantu barakureba bafite uyu nguyu aba usijya gusura abantu kati aje kudusaba we ntabwo gutumira mu bukwe nta kandi niko abantu bateye ukajya ubarenganya ahubwo ugomba kwiga uburyo bwose ubwo bukene butahinduka umwambaro wawe ariko kugenda ugera kwizera mbabwije ukuri umuntu ufite kwizera akuzura umwuka wera akaba umunyamasengesho ubukene bumworosoka habyumva kumva buregeti buragiye bwo gatsindwa n'Imana Imana iguha imbaraga ugira kwizera mu izina rya Yesu kwizera ugomba kugira kwizera kudahusha kwa kwizera uvuga ati nabyumvise zabikora ndabizi neza kwizera guhangara ntabyo kuba ngo birakome no gira kwizera kudasanzwe ugomba kuba ubuzima bw'urugendo rwo kwizera ugomba gutera intambwe zo kwizera kwizera niko konyine kukomora ku muryango ukaba urubyaro rw'Imana kubwo kwizera birivuga ngo umuryango mvukamo ngabantu bose bicwa na kanseri gira kwizera kwizera kukomore ku muryango ube ubundi buzima uzakomeza kubaho gutyo uvuga ngo nakora iki koko saba Imana iguhe kwizera uvuga ngo ndizeye nkiza kutizera ugomba kubaho ubuzima bw'ubutsinzi kubwo kwizera kwizera kukurinda kuzubara hari igihe mu gihe gisindisha ugasinda gasindishwa namaganya gasindishwa n'amagambo abantu bakuvuga bwacya mu gitoro bavuga tugo bamvuze reka nje kunywa inzoga nazo zikagusindisha bakaguhagarika mu itorero amasezerano Imana yaguhaye yatinda akagusindisha akavuga ati kari byiza nkaba mbaye muri ubu buzima nabyo bijye bigusindisha ariko uyu munsi uhereye umunsi wuzura umwuka wera mu izina rya Yesu Kristo kwizera kuzima kose gutanga ubuzima kwizera kuzima kukwereka inzira wanyuramo ikibazo urimo kigakemuka dore uko batera intambwe zo kwizera ugomba gutera intambwe ya mbere yo kwizera ni iyi no gukura amaso ku bantu kubiboneka kubishoboka bwo kuvuga ngo ni gute ngo mbigenje gutya ngo ni gute abantu no ugomba gukura kubwo kwizera icyo ni kimwe kabiri gukura kubwo gutekereza neza ukagira ibitekerezo byagutse gatatu gukura kubwo gusenga ugasenga amasengesho atari yo gutuka Imana kane gukura mu byo uvuga utakira abantu wimena inda ufasha abantu kukuvuga gatanu gukura kubwo kuyoborwa n'umwuka wera ukemera kuyoborwa n'umwuka wera ukavuga uti mwuka w'Imana niwe uzajya unyobora niwe uzajya undinda niwe uzajya unyobora mu nzira nziza akanjyana mu gihugu cy'ikibaya iyo udafatiranye igihe cyo bwacyo kiragufatirana nugira umugisha ukumvugiza ibihe byiza fata igihe ubisenge bako ku buzima bw'umukristo ntibuhora hejuru hari ibihe by'ibitotsi abantu bizera n'abatizera bose basinzira ariko ikibazo businziranye iki hari ibihe abantu bose bamera nk'abaguye ukajya ureba ukabona abantu bose bacitse intege hari amateraniro musengamo mugateraniro umunsi mukagira ngo hari ikintu kidasanzwe ukagira ngo Satani yateranye namwe uwo munsi kwizera kwawe gukwiriye kunesha isi n'abayirimo bose kuko intambwe ya mbere yo kwizera ikomeye ni ukunesha isi ntuvuge ngo hari ibihe bikomeye ngo napfuye no kwizera kwawe kugumane nawe mu izina ryeza kwizera gukura umuntu mu kazitiro k'urupfu nuhagarara mu kwizera uzabaho utangire wumva ubayo nutere intambwe wumva urakandagira wowe iyo ugenda ku isi wumva ukandagira ku isi cyangwa umeze nk'umuntu utwarwa n'umuyaga kwizera ntibishoboka igihe wiganyira igihe utinya igihe wirwanirira ibyo ntago byakunda uko wabigenza kose ugomba kumenya ko mu buzima bwawe bwose nutizera uzahusha intego mu buzima bwawe bwose rimwe nigeze gusangwa n'umukobwa arambwira ati hari umugabo nshaka kunse mvumira gapfa kubera iki ushaka ko muvuma ati yarampemukiye byagenze bite twarakundanye imyaka itanu yose muri iyo myaka itanu duhuza amafaranga twubaka inzu hanyuma iyo nzu imaze kuzura hashize iminsi data ararwara njya kumurwaza amara igihe kinini cyane yamaze nk'amezi atatu kwa muganga isi arapfa umunsi isi yari yapfuye
yafashe telefone ngahamagare wa musore abimumenyeshe iyo telefone yitabwa n'undi muntu amubwira ati kanaka ari mu rusengero arimo kwerekanwa kwerekanwa se gutete irimo kwerekanwa n'undi mukobwa biramucanga bashinguye se afite imibabaro ibiri kubura umufiyanse bubakanye inzu bari bafite gahunda yo kubana ndetse no kuburasi ubuzima bwabaye nk'uburangiye atangira kwisengera imana imbere y'imana ariko ashira igihe wa musore arashaka akora ubukwe arabyara yaramaze kugira nk'abana babiri wa mukobwa amaze kubona ukuntu abenzwe n'abasore ku ruhande bigenze gutya atangira kujya musengera ngapfi buriya abantu bafite kwizera imana igidufasha ntitugasenga amasengesho mabi yaje kunera ngo ati mba bari musengera afite namwe ashobora ntago nasenga ayo masengesho sengera umuntu ntaze ati musengera amabiki yapfe ntisinshobora bagore mujye musengera abagabo bana bagabo mujye musengera abagore bana musengera abana ku misozi aho dusengera dusanga y'abantu bikoreye amabuye bari kwica abantu kana kana mujugunye ibyo bintu bibaho cyane ngomba kujya ugira umwanya wo gusenga n'utajyabona umwanya wo gusenga hari abandi bazawubona bakubirindura ahantu ku musozi ndi imbere y'imana usenge cyane kwegerana n'imana ukunda imana ibyo bintu by'ubutesi by'uburangare bwawe bizakugendekera bite imana y'amahoro ikugira ubuntu bwinshi cyane ndamwira sinshobora yabasengesho sinyenye senga ati musengera apfe ndamwira sinshobora ngiye gukora amasengesho ayo masengesho azarangira yapfuye umukobwa yari agiye gukora amasengesho y'iminsi irindwi uwo musore yatwaraga moto ku munsi wa karindwi asoza imodoka iramwanura arapfa niko byagenze byarangiye yapfuye neza baramushingura ahubwo amaze gupfaraga kuti yapfuye titsegera ati numvanye nkoguze namwana amasengesho y'ubupfapfa bwawe ntabwo ushobora no gusengana nawe niyo byagenda gute ariko uwo musore yarapfuye uzi ko kwizera kujya kuba kuzima cyangwa kukaba gupfuye hari abantu basenga kwizera gupfuye kandi ibyo basabye ibyo bizeye bikaba hari ugihe umuntu atana biramubwira ngo ariko kuki umuntu asengera umuntu agapfa ngo imana ubwo ngo kuki yakucuma ntabwo ari imana imwica amasengesho ubwayo afite ubushobozi ubwo bubasha niyo mpamvu ujye wumva avuga barukure ngo umuntu utakurusha gusenga ntakagutere ubwoba uwo mugabo byarangira apfuye ariko umukobwa rwari atoroma amera nk'umusazi yajya areba abana akavuga ngo aba ni abana banjye ngo ni njye wagombaga kubabyara byabaye intambara ikomeye cyane umugore niyo yabaye umupfakazi ataramara n'imyaka itanu yubatse kandi ntazi icyisha umugabo kata umugabo wanjye baramugonze wazikari imodoka ariko yagonzwe n'umuntu ufite kwizera kutari kuzima ariko uwo musore nawe yahuye n'ingaruka zikomeye zo kuba yarabeshye umukobwa ufite kwizera ko ari kuzima birangira kubaye gupfuye bubakanye inzu mu buryo bukomeye nziza cyane igitangaza umusore yirongorera mwa basore mwirirwa mubeshya abakobwa mwaragiranye n'amasezerano nk'ubuze ngo napfaguye ushobora kumubura ugapfa nyagupfa imana iguha imbaraga kandi igushoboze mujye mwirinda mu buryo bwose musenga mube hafi y'imana mujye mukunda kwegerana n'imana mujye mukunda gukunda Imana no kuyegera mu buryo budasanzwe ndagira mbabwire ko mu bintu bitatu bikuza amasengesho bituma kwizera gukura kurushaho icya mbere ni ugusenga icya kabiri ni ibigeragezo buri ibigeragezo bituma kwizera kuba kwinshi kurushaho ahubwo ibigeragezo bitaryoshye ari ikintu gikomeye ariko abantu baciye mu bigeragezo burya bajye icya gatatu gituma umuntu agira kwizera kwinshi ni ukubana n'abantu nabo bafite kwizera kwizera kujya kubarimo mu kwizera kandi kukabaremera ibintu bidasanzwe bikomeye by'imbaraga cyane nsoza reka nsome ayo magambo ari mu rwandiko rwa kabiri Pawulo na Timoteyo igice cya mbere umurongo wa kane navuga ngo nibuka amarira yawe nkakumbura kukureba ngo nuzure umunezero gatanu kuko nibutse kwizera kutaryarya kukurimo kwabanje kuba muri nyogokuru Lois no muri nyoko Unike kandi nzi neza yuko kukurimo nawe nicyo gituma nkwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake iyo waheshejwe no kurambikwaho ibiganza byanjye uyu ni Pawulo wandikiraga Timoteyo ukwizera kwabaye muri Timoteyo ntabwo ari uko yasengiye ngo kumuzemo ahubwo kwakomokaga muri nyirakuru witwaga Loyisi nyirakuru agusigira umukobwa bitaga Unike abyara umuhungu bita Timoteyo nawe amusigira kwizera uko kwizera niko kwabaye karande yawe nziza kurabakurikirana wowe ubana n'abandi bana n'abantu batuka Imana bavuga ati kanaka byaramucanze bana n'abantu batukana bavugana nabi bagira gute Imana ikubabariye ugire kwizera cyatumye yakubahindura izina yari afite kwizera gufata Imana ntari kuri mutegeza ko Imana yifatisha amaboko y'umubiri Imana gusa wayifatisha amaboko y'umubiri gusa hari igihe ufata Imana ukabyumva ndabizi ibihe byagiye bimba wusenga kenshi nkumva ndayifasha nkavuga ngo sinyire kure
kandi hari imigisha nakuye muri ibyo bihe. Mutekereza kuri ya mugore warindi abana be batajyanwe kuba abasha, akishyura ngo amafaranga asigaye aramutunga, bahinduka aba bose muri icyo gihe nabo bagira abagaragu. Nicyo cyabiteye so kwizera. Nutagira kwizera uzakomeza kurushya abantu ngo agusengere kubera iki? Umuntu basengera adafite kwizera nta kintu biba bimaze. Imana iho umugisha. Ndasoje ngiye gufungura umurongo radio y'umucyo, hanyuma nitabe telefone zitari nyinshi. Dusengane Imana 07/8/2021 07/8/2021 07/8/2021. Abandi munyandikire ku mbuga nkoranyambaga zanjye, nkoresha Facebook, nkoresha Twitter, nkoresha Instagram, nkakoresha na TikTok, hose nitwa Evangelist Xavier Rutabagisha. Abandi mushobora no kujya kuri YouTube channel yanjye yitwa Xavier Rutabagisha Official. Imana ibahe umugisha. Yesa Shimwe, witwa nde uherereye hagana he? Uri kuvugira kure cyane, ntago nakumva. Claudine, ndi mu majyepfo. Aha, uherereye hagana he mu majyepfo? Ntiwe uherereye mu majyepfo? Ibutare. Yego. Wumvise ijambo ry'Imana? Yego. Niki ukuye mu ijambo ry'Imana, Claudine? Niki ukuye mu ijambo ry'Imana? Kwizera gushyitse. Yego. Ufite kwizera se? Ujye ugira kwizera? Yego. Imana ikongerere kwizera kurushaho, kandi wakoze kubana natwe. Yesu, kandi musengere. Yego, turabasengera. Urakoze. Urakoze cyane, Claudine. Nyandikira kuri Facebook yanjye X, ndahita mbona message yawe nona. Hello. Oui, Yesa Shimwe. Hello. Yesa Shimwe. Ayimbaze. Witwa nde, uherereye hagana he? Witwa Alice, ndi Rusagara. Alice, mu ijambo ry'Imana? Yego, naryumvise. Niki ukuye mu ijambo ry'Imana, Alice? Njyemo kwizera guhamye, nizera ko Imana ibasha gukora ibintu byose. Wabasha gutungwa no kwizera? Ujye ugira kwizera ku buryo kwa gutunga? Yego, ndi kwizera cyane. Imana iguhe kwizera ikongerere. Ndagusengera cyane kugira ngo Imana ikongere kwizera kudasanzwe. Urakoze cyane, Alice. Yesa Shimwe. Halo. Yesa Shimwe. Yesa Himbaze. Witwa nde, uherereye hagana he? Nitwa Emerita, mperereye Ikinyinya. Emerita, mu ijambo ry'Imana? Ijambo ry'Imana naryumvise. Niki ukuye mu ijambo ry'Imana? Ugomba kwizera. Yego. Nkagira kwizera kutajegajega. Yego. Kandi menye yuko ajya numva ngo abantu bajya gusenga ngo bagahirika abandi, ntabwo nazi uko bikora. Aye, birakora cyane, ahubwo barakwica. Amasengesho uzi icyo ari cyo, nta kintu na kimwe mu isi kirusha imbaraga amasengesho. Ntabwo nazi uko habaho kwizera kucyo gupfuye kandi kugakora. N'umuntu ubwo arizera akavuga ati sinzarenza imyaka 50 yagira agapfa. Imana iguhe umugisha rwose. Urakoze cyane, Merita. Yesu aguhe umugisha. Urakoze. Aha. Nyandikira kuri Facebook yanjye mbona message yawe. Yesa Shimwe. Yesu nahimbaze. Witwa nde, uherereye hagana he? Nitwa Christine, mbereye mu Bugesera. Christine, umva ijambo ry'Imana? Yego, naryumva. Niki ukuye mu ijambo ry'Imana, Christine? Nkuyemo ko kwizera gukuzwa n'ibigeragezo. Hari igihe uhura n'ibigeragezo ugacika intege, ariko menye neza koko no kwizera gukuzwa n'ibigeragezo. Ntuzi se ijambo rivuga ngo ibigeragezo ni agasabune k'umukristo mu nzira? Umuntu utaciye mu bigeragezo ntabwo Imana yamwizera. Nanjye ndabimenye. Ibigeragezo ngiye kujya mbisuzuma. Ugomba kubibyaza umusaruro, ahubwo ukavuga uti okay, ukakabibamo ariko ubizi neza ko ugiye gusingira ibyiza hakurya. Burya ibigeragezo biza bihetse ibisubizo. Yego. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane, Christine. Yego, na Imana iguhe umugisha wakoze. Shalom. Ndabona message ya Mbabazi Jeanette. Iradukunda Jivens. Hello. Yesa Shimwe. Yesa Shimwe, mushumba mwiza. Yesa Himbazwe Simayeli. Nitwa Nihongire Simayeli, ndi Kicukiro Kabeza. Yego. Uyu munsi ukuye iki mu ijambo ry'Imana? Yeah, magambo make cyane. Kandi mbere na mbere mbanje kubashimira ku bw'ijambo ryiza mutugezaho. Yego. Ya, uyu munsi rero twongeye kwibutswa kwizera, ariko nkurikije uko twigishije numvise ko umuntu uba mu buzima butarimo kwizera mbese ntaba abayeho. Ntaga babayeho, bameze nk'uwapfuye. Ntaga babayeho. Ikindi uriya mupfakazi
Uriya mutwagazeriya yatumye abana be badafatwa cyangwa se batajya kuba bacakara yari afite kwizera, ariko byaturutse burya no ku mugabo we wari warakoze imirimo myiza ikorera abahanuzi b'Imana kugira ngo baticwa. Umugabo yari afite ishyaka, yego yari afite ishyaka ryo gukora umurimo w'Imana, nawe twamwigiraho isomo rikomeye. Ikindi hari ikintu uvuze gikomeye, kugira ugire kwizera guhamye ugomba gukura amaso ku bantu, ugomba gukura amaso ku bantu no ku bihe biriho, ukavuga uti se ibi bihe ko bikomeye. Ikindi twibukijwe, hari habaho kwizera kuzima no kwizera gupfa, byose birakora. Yego, sibyo ko kwizera kuzima ariko kwizera ariko kw'abakristo twari dukwiye kugenderamo. Yego, rero Imana yo mu ijuru iguha umugisha, Imana yo mu ijuru ikongerera amavuta, kandi ikomeze kumva no kumvira ijambo ry'Uwiteka utugezaho. Ikindi ndakwingingira, Imana izabane namwe mwa kiriya giterane ndetse n'abagukurikira bose, n'ukuri ikomeze ibane nabo. Yesu aguha umugisha mwinshi. Amen. Urakoze cyane. Niyo Buhungiri Ismael. Yego, yego, Yesu aguha umugisha. Tufite abatelefone nk'ebyiri dusoze. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Witwa Nduhiriragana he? Aha, Josiane, uyu munsi ni kikuye mu ijambo ry'Imana noneho? Muyemo kwizera Imana. Yego. Kongera mwizera Imana. Yego. Kongera mwizera Imana. Kongera ukizera Imana niho wabishimangiye cyane. Nakura amaso ku bantu. Biriya abakobwa birirwa basengera ngo Mana ngo mu mugabo ufite kwizera uracagura, Imana iguha umugisha. Ibintu byose byiza urabayakira imbere yawe. Imana ikongere kwizera kudasanzwe. Komeza utubwire. Uko kwizera ni kumeneye mu ugahagarara mu kirere cyo kwizera kandi kibishoboka. Kandi kwizera kukavuguruza ibiriho. Nta byo kuvuga ngo ubwo ngo muganga yambwiye ko ngiye gupfa ngo ndapfa. No. Ukavuga uti yavuze ko mpfa ariko njyewe ntabwo mpfa mu izina rya Yesu. Ujya wibuka Ezekiya bamubwira ko agiye gupfa, akavuga ati sinzapfa nakoreye Imana. Ujya ni ukwizera kwabiteye. Imana iguha umugisha mwinshi cyane, Josiane. Amen. Urakoze. Aha, reka dusoze. Imana ibahe umugisha. Yesu ashimwe. Pastor Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Witwa Nduhiriragana he? Nitwa Erika Merere Nyacyonga. Erika, wumva ijambo ry'Imana? Naryumvise cyane kandi ndagushimiye. Yego. Hari ukuntu mpinduye muri jye. Yego. Hari ikintu numvise kigiye muri iki. Uyu munsi Imana igucaginga ahandi hantu cyane kwizera. Najyaga ngira gushidikanya muri jye. Yego. Nkumva yuko ibintu bidashoboka, nkahanga amaso ku bantu. Ariko mbonye yuko ngomba kwizera Imana ko ishobora byose. Kandi ukayizera utavuga ngo hari ibindi mbona. No, ukizera ubwiti Imana ubwayo nishoboye byose. Yego. Imana iguhe umugisha. Nawe iguhe umugisha, Pastor. Yego, urakoze Erika. Namwe. Urakoze cyane. Yego. Mu by'ukuri hari abantu benshi batwandikiye, benshi message ni benshi. Mutuye Wera, Marijane, Epa, Violette w'Imana, Evode, Hayati, Nerissa, Samuel Sibomana, Nishimimana Emmanuel, abana bakize Emmanuel n'abandi mwese mwatwandikiye. James Nsabe, Babazi, Radukunda, Eritsiye, ni benshi cyane. Message ni nyinshi, batwandikiye ahantu henshi hatandukanye. Imana ibahe umugisha. Turabakunda natwe mama, mutwandikiye bituga ko mudukunda, natwe turabakunda kandi turabikunda cyane. Biraryoshye kumva no kuvuga ko bagukunda. Mujye mukunda kwizera. Ari muzi ko buriya Maria nyina wa Yesu yari afite abasore batanu bamurambagizaga, hanyuma ngo bazana inkoni, baravuga bati muzana inkoni, bazana inkoni, bazijyana ahantu, bandika amazina, barazihisha. Mu gitondo bagiye kureba inkoni y'umusore ugomba kubana na Maria ngo basanganiye Yosefu yarabije. Icyatumye irabya si ikindi, kandi bazanaga inkoni zumye. Urumva gufata inkoni yumye ikarabya? Imana idutabare. Iyo ufite kwizera kuba no mu magufa yawe. Elisa yapfanye kwizera, bajugunye intumbi ku magufa yirazuka. Imana iguhe kwizera kufatika kandi kuzima. Ese ibyo wabyizera? Wakwizera ko Imana yagukura mukuru wo musozi ugoye, Imana ikakuremera inzira itambika. Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo dusengane n'uyu muntu wasubiye inyuma, n'umuntu utarakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Usure aya magambo agiye kuvuga nyuma gusengera. Vuga ngo Mwami Yesu, bisemo kugukunda nkagukorera.
kura izina ryanjye mu gitabo cyo kurimbuka uryandike mu gitabo cy'ubugingo umpe imbaraga zo gutsinda icyaha n'igisa nacyo amen reka dusengane n'umuntu wese fata aho urwaye hanyuma fukamana ikivuzo cyawe niba bishoboka ahantu uri hanyuma umuntu utabyara afate kunda ye muri uyu mwaka aho umwaka umaze kugira kuva umwaka washize bantu twagiye dusengera umwaka washize benshi bamaze kubyara bandi barasamye n'umugisha ukomeye dusengane wizere mana ndagushimiye kuduhaye ijambo kandi ijambo ryawe ntiribeshya kandi ntiriryarya ni ijambo ry'imbaraga rifite ubushobozi bwo kubikana uburakari bushobozi bwose imisozi yo mwisi ndasenze kugira ngo utengure imisozi iri imbere y'abantu bawe misozi y'ibigerageza ubukene ntambara makuba ibi bihe biragoye abantu bananiwe kwizera kandi umuntu ananiwe kwizera n'ubu Kristo buramunanira niyo mpamvu senze kugira ngo amaboko y'Imana arengera aba bantu bibira bavanga urambuye ukuboko kwawe waza kwifuza ko bari mwisi ndasenze kugira ngo uramburire abakobwa amaboko uramburire amaboko abagore abasore abagabo abantu bawe babone Imana bazashime bavuga gukomera kwawe reka uhuyu ngo witabyara umwana urwaye indwara yose turayisuzuguye tumwatwe gukira turasengera uyu muntu maze igihaguwe nabi afite ubwoba bw'ubuzima kugira ngo ubibuke abanga bashaka guhindura ubuzima akora akazi kabi hari mu ntambara arararira yirwarira afite ibigeragezo bimugoye uyu ngo yubatse nabi abafite amakuba y'uburyo bwinshi ubatabare kandi ubibuke dusengeye igihugu cyacu gihumugisha n'abayobozi bacyo dusengeye itorero usuke mu mwuka wera kandi urigenderere cyane mu buryo budasanzwe turasenze dusengera radio umucyo n'abakozi bayo bose baho umugisha kandi bagirire neza reka icyubahiro cyose no gupfukamirwa no gushyirwa ijuru ibyawe ibyo usenye ntakagire umuntu ubyubaka n'ibyo wubatse ntakagire umuntu ubisenya ni mu izina rikomeye rya Yesu Kristo usenze twizeye amen Imana ibaho umugisha mu by'ukuri ku itariki 13 dufite igiterane itariki 13 z'ukwa karindwi kizabira Kacyiru kuri Sorense Sorense abantu benshi barahazi hafi muri akaritsiye neza gutya ya Faisali ariko butaragera iyo ni hafi aho hafi na za Minagri ndabizi ko tuzabayobora muzatugeraho kandi abantu benshi baranahazi uteze umumotari waba utazi ukabaza umuntu wese ko kuri Sorensi ni he yahita kwereka turabatumiye rero muzaze twagiteguriye abantu bakurikira ibiganiro byacu tuzagira umwanya uhagije kuva saa tatu za mu gitondo kugeza saa kumi n'imwe z'umugoroba nzaba ndi kumwe nawe mbasengera baganiriza ijambo ry'Imana kandi ndabizi ko muzamutanga ubuhamya abaririmbyi beza cyane baririmba ibintu bizaba bimeze neza cyane tuzaba turi kumwe na groupe yacu y'abantu bakurikira ibiganiro byacu yitwa imbaraga z'amahitamo nawe turashaka cyane kugira ngo uzaze ubane natwe tukubone hanyuma mushyigikire iki giterane ngiye kubaha nimero yanjye muhite mwohereza amafaranga nonaha kuko nimwe mwabimbwiye mwarambwiye ngo muzadushyigikira muhite muyohereza aka kanya 0788 59 84 0788 59 84 kandi abantu benshi bamaze kudutera inkunga Yesu baho umugisha buri cyumweru saa 12:20 z'umugoroba twigisha kuri Sibo TV tujye tubana kandi na mu gitondo saa moya tuba turiho dushimira abantu badukurikira bari mu bigeragezo aya mageragere mu gice cy'aba mama ndetse n'abagabo bose tugenda tubona intashyo zanyu mutwandikira ndumva ari ibyo ngibyo Imana ibaho umugisha Imana iho umugisha u Rwanda Shalom. Ibihe birabisikana umunsi ku munsi isi rihuta cyane ku muvuduko hejuru muri iki gihe abantu bihugiyeho Yesu aracyakora Matayo ibicunani umurongo wa gatatu arambura ukuboko amukoraho ati ndabishaka kira mu kiganiro isaha y'amahitamo umukozi w'Imana evangeliste Xavier Rutabagisha akugezaho ijambo ry'Imana Imana iba yamushyize ku mutima Isaha y'amahitamo ni isaha yo guhembuka ibihe byiza byo gusubizwamo imbaraga inzira itujyana muri rwa rurembo rwera Siyoni ntugacike ikiganiro isaha y'amahitamo ugezwa n'umukozi w'Imana evangeliste Xavier Rutabagisha ni buri wa kane isaha tatu z'igitondo kuri radio umucyo 102.8 FM